nakoze byinshi bikubabaza mana ariko none ndaje ngo ndeme bundi bushya ntibite ku buhemu bwanjye ahubwo mbabarire rwose pe ubudaje nami wanje nari nadahabiye kure numvise ijwi ryawe rimpamagaye mbitabye nari nje gusanga nubwo bitambwiye ko naba uwawe ariko ngende imbabazi zawe nagarutse mwami nje imbere yawe genza uko ushaka ndi mu biganza byawe nifuza kuba mu bikari byawe iminsi yose nzaba nkiriho ndagarutse mwami nje imbere yawe genza uko ushaka ndi mu biganza byawe nifuza kuba mu bikari byawe iminsi yose nzaba nkiriho nakoze byinshi bikomeye kandi bibi biteye isoni kuko ubuntu bwawe burandinda n'ukuri mwami sinari ndikwiye iyo utaza kungirira ibanga mba narakozwe nk'isoni ndagarutse mwami nje imbere yawe genza uko ushaka ndi mu biganza byawe nifuza kuba mu bikari byawe iminsi yose nzaba nkiriho nagushakanye umutima wose ntukunde ko nyoba ngo nteshuke ibyo wategetse dore nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho nshobozwa byose na Kristo n'imbaraga mwami Yesu ndagusaba mwuka wera wajya nyobora nubwo indushya mw'isari byinshi nifuza kuba mu biganza byawe kugira ngo ukuri hafi kuza nzabashe guhagarara ntatinya ndagarutse mwami nje imbere yawe genza uko ushaka ndi mu biganza byawe nifuza kuba mu bikari byawe iminsi yose nzaba ndagarutse mwami nje imbere yawe genza uko ushaka ndi mu biganza byawe nifuza kuba mu bikari byawe iminsi yose nzaba nkiriho ndagarutse mwami nje imbere yawe genza uko ushaka ndi mu biganza byawe nifuza kuba mu bikari byawe iminsi yose nzaba nkiriho.